Yes guys, naje gusanga mutanga subscribe, ariko umuntu yayibasabye yabahaye n'ibintu byiza. Reka nkwisabire kora subscribe, like, share ndetse na comment. Ngira ngo urabibona yuko ndimo ndagenda nkwereka view nziza cyane. Aha naho bita ku Ruriba, bita za Arboretum. Hari abantu benshi cyane batahazi. Nk'iki kintu se murakizi? Aha. Arboretum rero ni ishyamba rya Kaminuza y'u Butare, ku bantu batahazi. Ngira ngo mwese murimo murayireba neza. Yeah. Urabona ko n'ikirere cyaho kiba gisa nkaho kimeze ukuntu. Numva noneho ngeze ahantu se hari ntuzi, ariko mwese mwebwe icyo nabasaba ni uko mwakora subscribe, numva ubundi ahasigaye nkagenda mbagezaho boro za dani. Icyo mbona ni subscribe, ubundi bwo rero nkagenda mbagezaho boro nyinshi cyane zigiye zitandukanye mba nabateguriye. Komeza ubane natwe, ugendane natwe mu bintu byose tuba turimo. Nkubwira ko kandi ubu tuvugana, iyo ugiye kuri YouTube yacu ugakora subscribe, like, share ndetse na comment, ugenda ubona ibyiza byinshi cyane tuba twaguteguriye. Yes, twagiye, bikore.